turi mu kibuga cy'imirwano nta handi ni muri Ukraine. Hano tugiye muri Zaporizhzhia nyuma yo kugenda mbakubita amakuru ya Bakamuti ukuntu imirwano yaho imeze kugeza ubu ngubu. Amakuru atugeraho mu kanya gashize nanone tubashije kwakira amakuru yatwerekaga imirwano yabaye muri Zaporizhzhia ariko mu mijyi ibiri itandukanye iri munsi cyane cyane mu majyepfo usa n'uwenda kwerekera muri Mariupol. Ahangaha murarababwiye nti kenshi cyane nagiye mbabwira yuko iki gihugu cya Ukraine kiba gifite imijyi myinshi cyane ku buryo ugira ngo yenda ushobora gufata umujyi ukumva nkaho ibyo warwaniraga wabigezeho, ariko uba wibeshye kuko iki gihugu gifite imijyi myinshi cyane. Uva muri umwe wagenda gato ukaba ugeze no mu wundi. Rero imirwano dore ukuntu yari imeze. Ndagusuhuje nanone ngo ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV, ni Vili Frank nkuko bisanzwe. Ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse tukikomezanyiriza kugeza tuyasoje. Niba bamaze gufata inyakiramajwi zawe gumaho kuri Paparazzi ubundi nkwikubitira icyitwa makuru, noneho ubundi umenye byinshi biri kuvugwa mu kibuga cy'imirwano muri Ukraine. Ntugerageze kuva kuri Paparazzi, hagume noneho ubundi gukubita amakuru kuko ni mwebwe tuba twayazaniye, ntabwo ari ayacu kuyicarana. Tuba tugomba kuyabasangiza namwe mukabyumva ukuntu bimeze. Turi mu kibuga cy'imirwano nta handi ni muri Ukraine. Hano tugiye muri Zaporizhzhia nyuma yo kugenda mbakubita amakuru ya Bakamuti ukuntu imirwano yaho imeze kugeza ubu ngubu. Amakuru atugeraho mu kanya gashize nanone tubashije kwakira amakuru yatwerekaga imirwano yabaye muri Zaporizhzhia ariko mu mijyi ibiri itandukanye iri munsi cyane cyane mu majyepfo usa n'uwenda kwerekera muri Mariupol. Ahangaha murarababwiye nti kenshi cyane nagiye mbabwira yuko iki gihugu cya Ukraine kiba gifite imijyi myinshi cyane ku buryo ugira ngo yenda ushobora gufata umujyi ukumva nkaho ibyo warwaniraga wabigezeho, ariko uba wibeshye kuko iki gihugu gifite imijyi myinshi cyane. Uva muri umwe wagenda gato ukaba ugeze no mu wundi. Rero imirwano dore ukuntu yari imeze. Ingabo z'abanya Ukraine nyuma yo kubarasaho ku munsi w'ejo bundi babagabyeho ibitero barabakubita batanzitse bimwe birenze ukwemera. Ndumva narabahaye inkuru y'aba Azov Regiment ubwo bageragezaga kwigamba ko barashe muri Bryansk mu Burusiya, noneho Russia nayo ikaza ikabava iruhande igahita bakubita itanzitse bimwe bikomeye cyane kana bicamo n'abasirikare barenga 100. Ubu rero nabo bagabye ibitero ahantu habiri, noneho nabo bahasize bahasize nk'amatongo bimwe bikomeye cyane. Hano ni muri Novoyansk ndetse na Roskiyi. Ahangaha ni imijyi ibiri nkuko nyikubwiye uko niho rero ingabo z'abanya Ukraine nazo zagize gutya zirizanzamura mu gitondo hafi mu rukerera mu masaa 10 zirizanzamura ziravuga ziti natwe reka twihimure dukubita ababaginga ndetse natwe tubereka ibyo badukoreye, noneho natwe yuko dushobora kubibakorera. Nyuma yo kubagabaho ibitero babashije gukubita inyubako z'abantu batipe bari basanzwe bacumbikamo. Abangaba b'Abarusiya barazikubise neza zose barazigurumanya, bivuga yuko hashobora no kuba hapfiriyemo abasirikare bakaba nk'150 bitewe n'ukuntu cyari kimeze nk'inkambi yabo cyangwa ikigo cyabo, kandi babateye baryamye. Tukuvuga ngo ni ku manywa yenda bari banabashije kugira ahantu aho bashobora kujya, aho babitiyeho amamisire menshi kuri izi nzu zabo. Ni ukuvuga ngo bo bari bafite nka target yo kugira ngo babiyicire burundu bibagirane ku rutonde, kuko barahakubise harashya neza. Ababashije kurokoka ni abatari bari hano muri ano mazu aho basanzwe bacumbika bahava bajya muri Zaporizhzhia mu bice Abarusiya barimo. Rero si ibyo gusa, nyuma yuko bari bakiri kugaba ibitero ahangaha babashije no gukubita za burende zindi aho kugira ngo bazinyage bazitware, ahubwo bazikubisemo amakompora akomeye cyane bakoresheje izi mbunda za Javelin.
nazo zisigara zigurumana aho ngaho, zari esheshatu zose, buri imwe bagendaga bayikubita, abanya-Ukraine bagira imirengwe, bazi ko bafite ibibazo by'ibirwanisho nk'aho babibohoje, ahubwo bo babikubitaga bigahita bihira aho ngaho. Aha ngaha rero nk'uko nabikubwiraga muri Roskiye, niho cyane cyane aba bagabo bari hano muri uyu mujyi wundi wa Novorossiysk. Uyu nguyu wo basa naho batanye mu mitsi, kuko ho basa n'abarwanye, kuko uyu muhanda usa naho ari ushamikiyeho uwundi uzamuka ujya ahandi hari ibirindiro byabo, ndetse cyane cyane murabizi ko barinze cyane kuri nuclear. Rero uyu muhanda niho uhita ujya, ariko mbere y'uko ujya kuri nuclear ya Zaporizhzhia ubanza guca muri uyu mujyi. Rero hano naho abo bahasanze babanjije kurwana nabo, nibwo bahitaga bahava bajya hariya ku nkambi zabo, bahita bahasiga umugani rwose. Ikintu bakoze rwose ni ikintu gisigaye kigawa, ikintu bakoze cyari ikintu cyo gutungurana, ku buryo ntashobora no kukubwira ngo muri bino bintu bibaye ko hari n'umusirikare wa Ukraine upfuye. Reka mu kinyamakuru The Reasons kiravuga yuko abanya-Ukraine bagiye kubikora bamaze kubigambirira, yuko bagiye kubagwa gitumo, ebana bagohetse, noneho ubundi bahita babakubita bimwe birenze ukwemera, kugeza ubwo bamaze no kubatwikiraho n'inzu bari barimo, ndetse n'ibifaru byabo bagahita babisandaza nta nubwo babitwaye. Ariko yajya no kuba nk'undi muntu utekereza neza, ahubwo yajya kubohoza bino bifaru akagenda akajya abyifashisha mu kubarasa. Ariko bo Ukraine yihise ibitwika rwose ikoresheje za mbunda zabo za Javelin. Javelin murazizi, nizo abanyamerika ejo bundi baboherereje, muranazizi na mbere y'igihe cyose, za yindi imwe bashira ku rutugu igakubita ikompara riremereye cyane, igahita iswanyaguza burende. Murazibuka intambara igitangira, abanya-Ukraine bazikubitishije bino bifaru by'Abarusiya hafi kuzimaraho kabisa, barazikubise bimwe birenze ukwemera. Kandi Javelin murabizi ko zose zari zahawe abanyamerika, bari bazihaye Ukraine, ariko barazibakubise koko bimwe birenze, ndetse n'ubu ngubu nizo bifashishije bari gukubita aya matanka bari basanze ahangaha. Ngayo nguko rero ngira ngo murabyumva ukuntu bimeze. Yewe mba mpari kugira ngo nkomeze ngukubite ikintu cyitwa update, ujye uguma hafi aho nawe twibanire mu makuru mbagezaho umunota ku wundi. Uwiteka aguhezagire. Twari turi muri Zaporizhzhia, mu kanya ndabajyana n'ahandi murebe ukuntu biba bimeze mu bibuga by'imirwano bitandukanye. Nous assistons dans l'est du Congo à une régression inacceptable. L'offensive en cours de la milice M23, sous sanction du Conseil de sécurité, est une guerre qui nous ramène 10 ans en arrière. Elle a des conséquences terribles pour les populations, et je pense en particulier aux centaines de milliers de personnes déplacées à qui tout manque. Et la capitale de la région, Goma, est menacée. byibumbiye hamwe mu muryango wa East Africa bakagombye kuba bakemuye ikibazo cy'iyi ntambara ikomeje gutuma abantu benshi bahunga, abandi bagapfa hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ndetse Macron ateganyijwe kuza muri kino gihugu cya RDC mu minsi mikeya cyane, harabura amasaha gusa ngo abe yageze muri RDC. Ariko kandi mbere y'uko haguruka, ibi ngibi ni bimwe mu byo yabanjije kuvuga, ari kuvuga cyane cyane ku ntambara zikomeza kugaragara muri Afurika. Nanone yongera aravuga ati sinibaza ukuntu imyaka 30 ishobora gushira iki gihugu cyo muri gihugu cya Congo kitarigera gitekana n'umunsi n'umwe. La première urgence est humanitaire et nous y travaillons avec nos partenaires européens. J'ai eu à plusieurs reprises et le président Tshisekedi et le président Kagame sur ce sujet. Je voudrais ensuite rappeler deux principes fondamentaux. L'unité, la souveraineté, l'intégrité territoriale du Congo ne se discutent pas. C'est notre position constante et cette position n'a pas changé. Deuxièmement, il n'y a pas de deux poids, deux mesures. La guerre dans l'est de la RDC ne doit pas être une guerre oubliée. C'est pourquoi j'ai passé autant de temps à parler avec chacun des acteurs et surtout que notre politique est de soutenir sans relâche le cadre des discussions que le Kenya et l'Angola ont mis en place.
Et j'ai pu d'ailleurs aussi échanger avec les deux présidents pour soutenir les médiations régionales qui se sont déployées. Nous avons d'ailleurs soutenu le déploiement des troupes kenyanes dès qu'elles ont pu s'installer. Nous en avons été, je dirais, à l'initiative diplomatique. Et j'ai encore parlé ces derniers jours au président pour unifier les différents processus de médiation régionale. Je reste convaincu que la réponse doit être collective et c'est précisément le sens des entretiens que j'aurai aussi avec mes homologues avant de venir à Kinshasa. Suhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vili Frank nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze gufata inyakiramajwi zanyu aho mwaba muherereye hose, ushobora kuba uri muri Afurika ariho twumvira cyangwa ukaba uri muri Aziya, ushobora no kuba uri muri Amerika tutibagiwe no mu Burayi. Mwese ariho mutwumvira mbahaye ikaze bavandimwe. Wowe mushyashya ushobora kuba ukigera kuri Paparazzi ngaho dukandire subscribe, tuzikunda cyane nk'amata y'abashyitsi. Iyo uyikanzeho Imana ihita iguha umugisha mwinshi cyane, kandi ikindi cya kabiri uhita ubona uburenganzira bwo kujya ukurikirana amakuru yacu guhera saa 10 z'igitondo kugera hafi saa 6 z'ijoro. Ubwo urumva ni uguhera saa 10, ubundi twajyaga duhera saa 11, noneho ubu turahera saa 10. Nibwo rero mujye muba mumaze kwibyura, noneho ubundi dutangirana amakuru tuhatwike mpaka umunsi wose kugera saa 6 z'ijoro. Turihuse, ntabwo turi butinde, reka twinjire mu makuru. Perezida Macron mbere y'uko ahaguruka mu Bufaransa yerekeza mu bihugu bya Afurika, imbere yabanje kugirana ikiganiro n'abanyamakuru batandukanye bo mu gihugu cyo mu Bufaransa, ari naho natwe twabonye kopi y'ibyo bimwe ibyo yatangaje. Noneho turavuga duti reka tuze tubisangize abataramu benshi mwumva n'igifaransa ndabizi 5 kuri 5. Ndaza kuvuga make ariko we yenda araza kuba abibaganirira mu magambo ye yivugiye. Gusa icyo tuzi cyo nuko yabashije kuvuga ko ndetse yategetse M23 kugira ngo ihagarike imirwano ku gihugu cyo muri Congo. No kuvuga ngo kuri kino gihugu cya RDC, ni ukuvuga ngo aho yavugaga ati tumaze igihe kinini twingingira iyi mutwe guhagarika imirwano ku bitero igaba ku ngabo za FARDC, ariko kandi bisa naho bavuniye ibiti mu matwi, ntabwo bashaka kumva ibyo tubabwiye. Ikindi cya kabiri, na Kongo ubwayo igomba gukora ibishoboka byose ikayoboka inzira y'amasezerano. Ntabwo byumvikana uburyo iki gihugu gishobora gukomeza kirimo intambara mu karere kandi harimo ibihugu. Nous assistons dans l'est du Congo à une régression inacceptable. L'offensive en cours de la milice M23, sous sanction du Conseil de sécurité, est une guerre qui nous ramène 10 ans en arrière. Elle a des conséquences terribles pour les populations, et je pense en particulier aux centaines de milliers de personnes déplacées à qui tout manque. Et la capitale de la région, Goma, est menacée. La première urgence est humanitaire et nous y travaillons avec nos partenaires européens. Et j'ai eu à plusieurs reprises et le président Tshisekedi et le président Kagame sur ce sujet. Je voudrais ensuite rappeler 2 principes fondamentaux. L'unité, la souveraineté, l'intégrité territoriale du Congo ne se discutent pas. C'est notre position constante et cette position n'a pas changé. Deuxièmement, il n'y a pas de 2 poids 2 mesures. La guerre dans l'est de la RDC ne doit pas être une guerre oubliée. C'est pourquoi j'ai passé autant de temps à parler avec chacun des acteurs et surtout que notre politique est de soutenir sans relâche le cadre des discussions que le Kenya et l'Angola ont mis en place. Et j'ai pu d'ailleurs aussi échanger avec les deux présidents pour soutenir les médiations régionales qui se sont déployées. Nous avons d'ailleurs soutenu le déploiement des troupes kenyanes dès qu'elles ont pu s'installer. Nous en avons été, je dirais, à l'initiative diplomatique. Et j'ai encore parlé ces derniers jours au président pour unifier les différents processus de médiation régionale. Je reste convaincu que la réponse doit être collective et c'est précisément le sens des entretiens que j'aurai aussi avec mes homologues
avant de venir à Kinshasa. byibumbiye hamwe mu muryango wa East Africa bakagombye kuba bakemuye ikibazo cy'iyi ntambara ikomeje gutuma abantu benshi bahunga, abandi bagapfa hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ndetse Macron ateganyijwe kuza muri kino gihugu cya RDC mu minsi mikeya cyane, harabura amasaha gusa ngo abe yageze muri RDC. Ariko kandi mbere y'uko haguruka, ibingibi ni bimwe mu byo yabanjije kuvuga, ari kuvuga cyane cyane ku ntambara zikomeza kugaragara muri Afurika. Nanone yongera aravuga ati sinibaza ukuntu imyaka 30 ishobora gushira iki gihugu cyo muri gihugu cya Congo kitarigera gitekana n'umunsi n'umwe, ngo numva ko habaye imitwe myinshi yitwaje intwaro muri iki gihugu, ariko kandi nkibaza n'impamvu ki iyi mitwe idashobora gucika muri kino gihugu bikanyobera. Yakomeje avuga ati cyakora ibyo ari byo byose, ibya mbere na mbere, umutwe wa mbere tugiye guheraho tusaba guhagarika intambara ni M23, igomba guhagarikwa ndetse n'abayitera inkunga nabo bakazihagarika, kuko nta mpamvu igaragara n'imwe M23 igaragaza irimo kurwanira. Ati byanze bikunze nzava muri RDC ndetse mbanjije kugerageza kuganira n'abo bategetsi bose, noneho turebe ikintu dushobora gukora kugira ngo intambara ihagarare.